none turi tariki ya 21 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'2020. Ku itariki nk'iyi ya 21 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1945 nibwo bwa mbere abagore ku isi hose batangiye kwibonamo ijambo. Ku itariki nk'iyi mu Bufaransa abagore bemerewe gutora bwa mbere mu mateka y'Ubufaransa. Ubundi abagore mu binyejana byashize bafatwaga nk'aho ari ibikoresho by'abagabo, ntawe ari wemerewe kuvuga mu bantu, kugira umurimo wari wose wa politike yakora byabaga ari kirazira. Nyamara amateka duhamiriza ko intambara ebyiri z'isi yose zimaze kurangira, abagabo benshi bamaze gupfa, abagore bahise batangira gufata inshingano zari zisanzwe ari iz'abagabo. Iri rihita riba n'itangiriro ryo kugaragaza imbaraga zabo. Byahereye i Burayi no muri za Amerika bikomereza muri Afurika. Gusa na n'ubu muri Aziya mu bihugu byinshi abagore baracyari inyuma mu majyambere. Amateka twemeza ko iri vangura ryatangiriye mu myemerere, aho mu gitabo cy'abakristu Bibiliya hagarukamo ivangura rikorerwa abagore. Urugero, intumwa za Yesu zitagira uwo kubara inkuru, Kiliziya Gatolika idaha umurimo ukomeye abagore, ndetse no kwemeza ko umugore yaturutse mu rubavu rw'umugabo. Byose byakomeje kubishingiro ryo kwamagana abagore. Mu idini ya Isilamu yo Korani ihubasha busesuye umugabo ku mugore. Hani wacu umugore asumbye akavuna ubutwari. Ese wumva igihugu cyayoborwa n'umugore cyagira ubudahangarwa? Ibindi reka tuzahure mu kiganiro amateka y'amateka kinyura kuri YouTube channel yitwa Nyumva. Nitwa Impano Marius. Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.